Mwana wange sagala muyaye Omuyaye neta neta Ngambie sagala muyaye Omuyaye nze muganye Omuyaye neta neta Ngambie sagala muyaye Omuyaye nze muganye Neta ngambie sagala muyaye Omuyaye nze muganye Tata kwaito muyaye Oyu nisi muyaye Nambala ye mfula Nomu ito muyaye Kweli chime kwa no Kwa mabe itaba yaye Kangambale mfula Newe isaba yaye Tata ntankugambe Bintu bye mukopa Nebibayi saba yaye Nange nabera kumu yaye Nemba umubieti yaye Biti wa murodi Tambula chirodi Nya bia chirodi Ndia bia chirodi Sura muchirodi Chechi mpiso murodi Mwana wange sagala muyaye Omuyaye neta neta Ngambie sagala muyaye Omuyaye nze muganye Tata kwaito muyaye Oyu nisi muyaye Nambala ye mfula Nomu ito muyaye Mwana wange sagala muyaye Omuyaye neta neta Ngambie sagala muyaye Omuyaye nze muganye Tata kwaito muyaye Koko, endiga nembuzi, nerira mbuzi Ensena jolaba, bulio mwera necho isie Bali mikwano jange, bafuka tabalabe bange Abantu bange, abe mikwano na binganda Ama mumumwe, kata musule nedaru Wekanye nyo, oita mikwano jo Kutia katonda Chichobu wanguze chisoka Okwa tempola Chikufuromu wanguza soka Okwa tempola Chifudomu wanguza soka Ho wangute Nangera mpangute Koyisemu Nangera mpisemu Ho wangute Nangera mpangute
Nga vya kumbuze mirembe Nensala omunze Nenewe mirembe Aba wagira chempagira mwene mikono wakulu Weya galeko obulamu butono dala Namabe nogo sibaganye muvene nogu za mwe Katwezi nire dansi obangu chabuche Kowangude nangera mpangude Koyisemu nangera mpisemu Kowangude nangera mpangude Koyisemu nangera mpisemu tubwire ikintu mwabonye uyu munsi cyabashimishije kuruta izindi picnic zose mwagiye mu kintu cyashimishije ni ku twese twishimye nta muntu mukuru nta mutoya era kuzi ok nje cyo cyashimishije eba sinaka myinshi nagera kuri muhazi nyine mbese amazi nyine yashimishije na kafiyu ka marina keza n'ubyo nyine abantu bishimiye vibes z'abantu no mu modoka tuza vibes z'abantu ziba ziri high nabo Yeah, that is good. Tubwire ikintu cyagushimishije kuri uyu munsi. Ikintu cyagushimishije ni uko nariye nkanywa. Cyonyine? Banakarabye. Hanyuma se ni iki washishikariza abantu batitabiriye no picnic bumva bahombye? Bahombye byinshi bazayitabire nabo bareke guhomba baze bafatanye nabo. Bagerageje kubikoresha igihe neza twakinnye umupira kandi ntabwo nari merutse gukina twagize ibyishimo mu buryo butandukanye ibintu naherukaga kubona nkiri umwana nabashije kubona uyu munsi byari byiza cyane yabaye nziza cyane kubera aha hantu n'ubwa mbere ngiye mpageze nari naraza hano byagenze neza none sukurikije izindi zabaye ni iki iyi ngiyi ni uwuhe mwibaharike iyi ngiyi ifite nuko uyu munsi nagiye mu bwato kandi nari maze imyaka myinshi ntakugenda naboherukaga kera Ich bin der Meinung, dass ich nicht mehr so gut bin.